ntabwo turi kuzenguruka isi gutya ngo tuyigendemo dutege tugende ariko twizera ko mu kwizera mu isengesho dusenga amen ribasha kubohora abantu baboshywe na Satani. Imana ikiza abarwayi diyabete, Imana ikiza abarwayi imitima, Imana ikiza abarwayi imivuduko y'amaraso, Imana ishimwe ikiza abarwayi sida, genderera abarwayi amaguru, abarwayi amara. Imana nikize, imbaraga ibohora ndayohereje, imbaraga ihindura amateka ndayohereje. Yewe Yesu mwene Dawidi, Imana yampaye urugo, urugo rutavuye ku kazi. Imana inkorera ubukwe nta n'icumi biturutse mu gusenga. Mu mugore wize ntarize irandambagiriza. Nivuga kurambagiza ntabwo mvuga bya bindi byo gupapira ngo nateresereka da, ntabwo nge nigeze ntereta umugore tubana. Ni Imana yamunyereteye, niyo guteresa muvuga tuzabivugaho. Icyo nicyo cyambere yampaye urugo. Biyise abanyamasengesho ariko ntibajya biyiriza ubusa, kandi umunyamasengesho kimuranga nuko agomba kwiyiriza ubusa hanyuma agafata n'umwanya wo gusenga. Sibyo gusenga ntirihagije, harimo no kwiyiriza iki ubusa. Bengenze Yesu abambwe tukabamburwa nagira ibinarema iri sengesho nirimena kubimora by'abadayimoni, iri sengesho niricagagure ingoyi z'abadayimoni. Haleluya. Yesu bagenderere, Yesu riyereke, Yesu menagura ibihome, Yesu ngero bakize, Yesu kize indwara zitandukanye, Yesu kize abafite agahinda. Imana nibagenderere, menagura imbaraga zikuzimu, cagagura imyuka y'abadayimoni, indwara zinzaduka iz'amayobera. Shuti bene data bakundwa mwese ba Revelation Ministry channel yacu, twongeye kubasuhuza kandi tubashimira uburyo mukomeje kutwereka ko mukurikirana ubutumwa bwiza tubagezaho buri munsi uko bukiye uko bwije. Kandi turashimira mwebwe mwese abakoze subscribe mukomeza kurikirana ubutumwa bwiza, ariko reka twongeye tugije tubasaba gusharinga ubutumwa mukabogeza ku bandi bose, ku nshuti mufite imiryango, kugira ngo turusheho kwezwa no gutegereza umwami wacu Yesu Kristo. Turabashuje rero mu gihe amahoro y'Imana, umwaka mushya muhire wa 2021. Dushimiye Imana yabanye natwe umwaka utambutse, tukaba twongeye kugeza uyu munsi tugiye kuko abazima. Tureka tubabwire mwebwe abari mu bibazo, mu bigeragezo, mu ntambara nyinshi, nta gahora gahanze. Imana yacu igihindura ubuzima bw'umuntu, muhumure kandi Imana yacu niyo kwizerwa, izabikuraho kandi muzagubwa neza. Ngira ngo rero murabibona ntago uyu munsi tuje twenyine, ahubwo dutangiranye umwaka ibintu byiza cyane. Murabona ko ntago nakwerwa mvuga kuko muramureba umushyitsi twabatumirije umukozi w'Imana, araje abibwire, ariko murabona ko dutangiye umwaka neza, kandi nibyo twifuzaga no kugira ngo buri wese ibimufasha bimufasha. Rero nko twababwiye ko tubafitiye ibiganiro bigeze muri bine tugiye kujya tubagezaho buri munsi. Murabona ko turabitangiye. Twababwiye ikiganiro cyambere cyitwa igihe cyanjye, aricyo gitambuka inyigisho zo kugaruka kwa Yesu, ibimenyetso byo kugaruka kwa Yesu, igitabo cy'ibyahishuwe. Icya kabiri ni ikiganiro kivuga ngo dusengane, gitambukamo inyigisho zeba no gusenga. Gusenga ni iki? Kindi tugasengera n'abantu, tugasengera n'ibyifuzo, tugasengera igihugu, tugasengera isi. Cya gatatu ni ikiganiro kivuga ngo ubusesenguzi kuri Bibiliya, no gusesengura ibintu byose byo muri Bibiliya na bimwe abantu batajye bamenye byari byo. Icya kane ni ikiganiro kivuga ngo menya nibi. Rero uyu munsi dutangiye ikiganiro kivuga ngo dusengane. Muri dusangane rero ntago twaje twenyine, twabatumirije umukozi w'Imana yitwa Adrien Haba Rurema, arongera yivuge, ariko turamuberetse rwose. Adrien, gira amahoro y'Imana. Amahoro y'Imana. Yesu shimwe cyane. Yesu ahimbazwe. Dushimiye Imana ko yongeye kuduhuza, twari tumaze iminsi tutabonana, ariko turongeye turabonanye. Nokuri gubwa neza, tugusaba umugisha kuko twagutumiye ukumvira ubutumire bwacu. Amen. Hanyuma rero basuhuza inshuti zacu, abakunzi bacu wa Revelation Ministry, ukabibwira hanyuma tugakomeza ikiganiro cyacu. Murakoze cyane, ndishimye ku bwanyu
nitwa Habarurema Adrien cyangwa Adrian, ndi umugabo ndubatse, mfite umugore n'abana, ndi umukristo, naho Reb TV ni yawe. Nuko bivuze na Adrien ni umukozi w'Imana, ni umubwiza butumwa bwiza, hanyuma afite YouTube channel yitwa Horeb TV. Ni ukuvuga ngo iyo channel itambukaho ubutumwa bwiza. Uyu rero dusanzwe dukorana twamamaza ubwami bw'Imana. Uyu munsi twamutumiye rero kugira ngo tuganire ku kiganiro cyacu kirebana no gusenga. Adrien, ikintu nagutumirije ni ikiganiro kivuga ku birebana no gusenga. Amen. Ese gusenga ni iki? Ikindi kuki Imana yashyizeho inzira, mbega mu yandi magambo kuki mu nzira Imana yateguye ikiremwa muntu gishobora guhuriramo nayo ari ugusenga. Aho ngaho ni ikintu tugomba kumenya. Kuki nta zindi nzira yaciye ikavuga ngo kugira ngo umuntu ahure nanjye tubonane agomba guca mu nzira yo gusenga. Nose gusenga ni iki? Ese ubundi gusenga harimo izihe nyungu? Umuntu wasenze ni iki yunguka mu gusenga? Ese ubundi abantu iyo basenze barasubizwa? Ubwo nawe ndi bukubaze, ese ko wasenze cyangwa usanzwe usenga ko ndabizi urasenga, hari inyungu wakuye mu gusenga? Reka dusome mu butumwa bwiza rero ko bwanditswe na Matayo igice cya 17 umurongo ni wa 21. Twumve icyo Imana ivuga cyangwa icyo Yesu yavuze kurebana no gusenga. Haravuga ngo ariko bene uwo ntavanwamo n'ikindi keretse gusenga no kwiyiriza ubusa. Reka mbirangirize imwe no mu Batesalonike tubasome. Abatesalonike urwandiko rwa mbere ibice 5 turasoma duhereye nibuza ku murongo wa 17. Reka twakuvuga iyi, reka tuvuge umurongo wa 17 gusa. Umurongo wa 17 uravuze ngo musenge ubudasiba. Kuki Imana yashyizeho inzira yo gusenga ntigire indi nzira iducira ku birebana no gusenga? Aha ni mu itangiriro, kuko tuzagenda dusobanura gusenga icyo ari cyo. Ariko turibaza kuki nta yindi nzira Imana duciriye mu gusenga, ahubwo igaca bambe mu kuyegera, mu kubana nayo no mu kuyishaka, ikavuga ngo mu nzira tuzahuriramo kugira ngo njyewe namwe tubonane. No gusenga ni iyihe mpamvu? Urakoze cyane. Byenda dusobanurira abantu badukurikiye nkuko nje nawe turi kuganira, nkuko umugore n'umugabo baganira, nkuko umwana na nyina na se baganira. Mbanze mbibutse ko Imana ni data wa twese. Nimvuga data bataza kuvuga ngo nanjye ngo mfite papa ngo nanjye mfite mama. Oya jari, Imana ni data wa twese. Kandi natwe nkwibutse ko turi abana bayo. Nimba hazaho ijambo bita gusenga, ni irembo, ni inzira itugeza kuri data wa twese, tukaganira, tukamuganyira ibyo dukeneye. Mwibutse ko umuririmbyi yabivuzeho gusenga mu ndirimbo ya 49 aravuga ngo mu bihe nsenga Uwiteka bijya bintarura mu mpagarara bikanyigizaho datari. Ni nko mu rugo nkamuganyira ibyo nkennye byose. Rero igisobanuro cyo gusenga ntizimbye mu magambo ko turavuga byinshi. Gusenga ni ukuganira n'Imana. Umuntu akubajije ngo gusenga ni iki, mbwira se gusenga icyakora tuzajya kuvuga tuvuge inyungu ziva gusenga, mu maro wo gusenga. Tuzavuga ese ubundi umuntu usenga ni muntu ki, aba ameze ate, aba afite iki, ese asenga bitewe n'iyihe mpamvu, impamvu ituma asenga se ni iyihe, biba byagenze gute se kugira ngo asenge, ese kugira ngo ubundi uganire n'umubyeyi ni gute. Ibyo nibyo tuzavuga. Ariko ubundi igisobanuro cyo gusenga ni ukuganira n'Imana. Gusenga ni ukuganira n'Imana. Ni papa. Aha ngaha kubera ko igice cyari gitoye ntabwo ushaka ko tubitindamo, ariko se koko mu by'ukuri abantu niko babifata? Ubwo turavuga abantu bamaze kwizera bakijijwe. Abantu gusenga babifata ko ari kuganira n'Imana. Gusenga ni ukuganira n'iki? N'Imana. Hari umurongo dushaka ko tugarukaho dusomye Yesu yavuze aha ngaha. Buriya ntabwo twasomyira nkuru yose ngo tuyirangize, ariko iriya jambo Yesu yavuze ngo bene uwo
ntakurwamo n'ikindi uretse kwiyiriza ubusa no gusenga. Bibiliya ivuga yuko abigishwa ba Yesu ntibajyaga biyiriza ubusa, ntabwo bari biyirije. kuko hari n'igihe abigishwa ba Yohana abafarisayo basanze Yesu bavuga ngo kuki abigishwa ba Yohana biyiriza ubusa ariko abawe ntibiyiriza ubusa. Uzi ukuntu Yesu yarababwiye ngo iyo abasangwa bakiri kumwe n'umukwe ntabwo biyiriza ubusa, kuko bari kugenda kubera ko Yesu yarakiri kumwe nabo. ngo ariko umukwe yamaze kubavamo biyiriza ubusa. Abigishwa ba Yesu batangiye kwiriza ubusa umunsi Yesu yari asubiye mu ijuru, basubiye mu rusengero rw'i Yerusalemu ngo bamaramo iminsi 10 bategereje umwuka wera. ngo bari bamenyereye gusenga ariko ntibiyirizaga ubusa. Niyo mpamvu Yesu yaje arabareba bati mwasenze ntako mutagize, ariko bene uyu umudayimoni, bivuga ngo Yesu azamoko y'abadayimoni. Azamoko y'abadayimoni baratandukanye. N'umwami uzamoko y'abadayimoni, azaboroshye, azabakomeye, bose arabazi. Aravuga ngo bene uyu mubona uyu nguyu w'igicuri wagize muri uyu muntu, ikimwirukana kikamukuramo akagenda. Nuko wiyiriza ubusa ugasenga. None mwebwe murasenga gusa, ntabwo yirukanwa n'amashuri, ntiyirukanwa nuko umuntu ataha mu rugo rwiza. Hari abadayimoni bisaba kugira ngo bave mu muntu, ariko abantu biyiriza ubusa. Turi ku kiganiro kivuga cyitwa ngo dusengane. Ikiganiro tukaba dushaka kugira ngo dusobanurire abantu kuki Imana yashyizeho inzira yo gusenga. Ese kuki Imana yashyizeho kwiyiriza ubusa? Kandi ibiryo birahari, Imana irabiduha. Kuki si Imana ishaka kugira ngo twirukane abadayimoni twiyiriza ubusa? Hari abantu bajya bashaka kujya kwirukana abadayimoni ariko batajya bashobora kwiyiriza ubusa. Dufite abahanuzi benshi cyane badakunda kwiyiriza ubusa, n'abavuga butumwa. Tukagira abitwa ngo n'abanyamasengesho, biyise abanyamasengesho ariko ntibajya biyiriza ubusa. Kandi umunyamasengesho ikimuranga nuko agomba kwiyiriza ubusa, hanyuma agafata n'umwanya wo gusenga. Sibyo? Gusenga ntibihagije, harimo no kwiyiriza ubusa. Ugasanga barirwa bajya ku bantu ngo bari kubasengera ngo bamutumiye ngo azirukana abadayimoni, akerwa kubita umuntu Bibiliya amuhondagura mu mutwe ngo arirukana abadayimoni. Ahubwo amahirwe nuko Imana itamurekura ngo nabo bamugiyemo, ubundi bakamugiyemo. Ikintu kirukana, hari abadayimoni birukanwa no kwiyiriza ubusa. Gusenga ko duhora tubikora iteka ryose. N'abarya barasenga, n'abasilamu barasenga, ariko abantu bose barasenga benshi. Icyakoza hari abafite Imana yabo basenga, ariko gusenga ni ikintu kiri mu muntu Imana yamuremanye, ku buryo udasenga Imana rurema asenga iy'ibiti. Udasenga iy'ibiti uretse gatoya, udasenga iy'ibiti asenga iyo mu mabuye. Udasenga mu mabuye hari abasenga Muhammad, hari n'abasenga Bikira Mariya, hari n'abasenga abantu bafite uburyo basenga, n'abasenga abagabo babo. None gusenga kugomba guherekezwa no kwiyiriza ubusa. Kandi umuntu wirije ubusa ni ugomba kubona imbaraga zo kwirukana abadayimoni. Dukura abantu mu rujijo, tuvuge no gusenga. Uzi ko ari abantu bajya banga gusenga bakavuga ngo ni ba apotre, bakibwira ko abazimu bazabavamo ngo kubera ngo titre cyangwa ngo inshingano, bakibwira ko umudayimoni atinya inshingano. Ntabwo byakirukana umudayimoni. Uzi ko abantu batinya banga gusenga ngo kubera ko ngo bahanura ngo abadayimoni baribwiriza. Kandi guhanura ni impano, kandi guhanura bitandukanye no gusenga, kandi no kwiyiriza bitandukanye. Gusenga rero ni ukuganira, ariko umudayimoni, bene uwo mudayimoni ni nk'uko tuve ku badayimoni, hari ikintu gikurwaho nuko umuntu yiyirije akaba akigomwa. Arega ubundi ntabwo iki ngiki Adrien, abantu badukurikiranye mu byumve neza, ntabwo iri jambo Yesu yavuze. Ubundi Bibiliya nta dictation ibamo cyane, nta dictation ibamo. Ijambo Yesu avuze ryose ni itegeko. Niyo mpamvu bajya bavuga icyifuzo cy'umwami kiba ari n'itegeko cyane rwose. Yesu warivugiye ngo bene uyu mudayimoni nta kiri kimuvanamo keretse kwiriza ubusa no gusenga. Ibavuze nta bintu byo kuvuga ngo ni ukwigoma, no, ahubwo ni itegeko. Ni ukuvuga ngo abantu bose bavuga ngo bamenye Imana ngo barakije ngo n'abakristo, bakwiriye kubaho mu buzima bwo kwiyiriza ubusa no gusenga, kugira ngo kuko abadayimoni twe ntabwo tubazi, ariko Yesu azi abadayimoni. Kandi abadayimoni tuzi igihe baduterera, ntabwo tumenye igihe baduterera cyane. Niyo mpamvu kuko tutamenye igihe baduterera amoko yabo, dukwiriye kuba mu buzima bwo kwiyiriza ubusa no kugira gute no gusenga, kugira ngo abadayimoni nibaza tubashe kutatubirukana cyane rwose. Ntabwo rero kwiyiriza ubusa ari ikintu cyo kuvuga ngo ni ukwigoma. Ahangaha
batwumve abadukurikiranye. Muri sansu bivuzemo ni ba bantu bakunda ibiryo batinya kwiriza ubusa, ariko kwiyiriza ubusa ni itegeko Yesu yategetse abamwizera. Kuko rero abadayimoni bahora badutungura, tutazi igihe batugereraho kandi tutazi n'amoko yabo n'abari butugeraho uyu munsi cyangwa ejo. Dukwiriye kubaho mu buzima bwo kwiyiriza ubusa, tukabaho mu buzima bwo gusenga, kugira ngo umudayimoni uwo ari wese uje tumukubita agira gute agenda. Urumva, yaba ari abadayimoni b'inzara wabuze uvuga, abadayimoni b'ubukene, abadayimoni b'inyatsi, abadayimoni b'indwara zitandukanye. Urumva, dukwiriye kuba muri ubu buzima gusenga twiriza iki ubusa. Niyo mpamvu Pawulo atubwiye mu ba Tesalonike aravuze ngo musenge ubudasiba. Yesu yatwigishije gusenga kwa nyako. Yanabyigishaga abigishwa, ariko natwe turabigishwa ba Kristo. Yaravuze ngo nimusenga, yaratangira avuga ngo ntimusenga ntimukamere nk'indyarya n'abafarisayo n'abasadukayo basenga bajya mu masinagogi bakigaragaza cyangwa bakavuga ko biyirije ubusa. Aravuga ngo mwebwe nimusenga mujye muvuga muti Data wa twese uri mu ijuru, izina ry'Uwiteka. Icya mbere twagombye kuvuga ni ukubanza tukabwira Imana ngo Data wa twese nyir'ibihe nyine, izina ryawe ryubahwe. Tukabanza tukareba ko umuntu uri gusenga no kubahishiza izina ry'Uwiteka. Noneho akazi cya kabiri gikomeye ngo ubwami bwawe buze, izina ryawe ryubahwe, ubwami bwawe buze. Icyo kiri kuvuga abantu iyo basenga, iyi niyo ntego basengeramo. Iki Yesu yavuze nicyo basengeramo. Ubwami bwawe buze. Icyambere ari kubanza kubaha izina ugiye imbere, ukamenya ko ugiye imbere niwo kubahwa. Ari nabo nigeze kumva bo basenga kavuga ngo Mana urabizi, ngo rwose ngo nge nawe ngo wari uburyo tuziranye, ngo turaziranye, ngo urabizi ko nguri Imana ngo ishobora byose. Urumva ari imbere y'umuyobozi w'isi n'ijuru. Ntago ari kumwuba, ari kuzana ibintu bidafite epfo na ruguru. Niba perezida wa repubulika ushobora kumugeraho ukabanza ukamenya ngo ukanireba se nambaye gute, ese ijambo ndibuvuge ndahera mvuga. Noneho Imana umuremyi w'ijuru n'isi, abantu niko babigenza. Reka da nkikuvuze ngo nge nawe turaziranye. Ubundi nimba Kristo yavuze ngo ubwami bwawe buze, ni nko tukabanza tukamucira bugufi. Nkuko wari ubivuze, ukabanza ukareba imbere y'umubyeyi ugiye, warangiza ukamushimira. Nyuma yo gushimira uravuga ngo ubwami bwawe buze. Noneho rero twihute kugira ngo tugere ku musozo. Amasengesho ese ni icyo adufasha? Amasengesho adufasha iki? Ko tubonye ko Imana yo yaduciriye inzira yo kubonaniramo nayo no kugira ibyo ikora. Gusenga no kwiriza ubusa. Abantu ntibabifate gusenga gusa, kuko twabonye ko gusenga ntawe udasenga. Ntawe n'abapagani rigari igihe ahura n'ibibazo, n'abapagani hari igihe ahura n'ibibazo akaba arasenze. Ahubwo Yesu agaragaje ko ari abadayimoni bakurwamo no kwiriza ubusa. Dukwiye kuguha agaciro ikintu cyitwa kwiriza ubusa. Hanyuma amasengesho yo abantu bose barasenga, ntawe udasenga rwose. None iyi nzira yo kwiriza ubusa no gusenga, Pawulo ageze aravuga ngo kandi tubikora ubudasiba. Yesu agaragaza ko hari abadayimoni b'amoko menshi bagomba kwirukanwa n'icyo kintu. Ese gusenga harimo izihe nyungu? Adiri, wowe gusenga ndabizi urasenga. Ni wambwira nibuza nk'ibintu bibiri by'ingenzi wakuye mu gusenga. Urashaka nkubwira bifatika? Navuze ni ibintu bibiri byaba barabonye bifatika biturutse mu gusenga. Wasenze ukavuga ati hari ikintu Imana isi nkorera kubera gusenga. Icyambere, Imana yampaye urugo. Urugo rutavuye ku kazi. Imana inkorera ubukwe nta n'icumi biturutse mu gusenga. Mu mugore wize ntarize irandambagiriza. Nimvuga kurambagiza ntago mvuga bya bindi byo gupapira ngo naterese. Reka da, ntago nge nigeze ntereta umugore tubana. Ni Imana yamuntereteye, niyo gutereza zamuvuga, tuzabivugaho. Icyo nicyo cyambere, yampaye urugo. Ikindi cya kabiri, aha hantu ndi ahandi kuvuga ngo ndi mu mujyi wa Kigali. Nge naje Kigali, ntaje ngo nje mu kazi, naje Kigali nta diplome, nzi Kigali kwitiki Imana impaye natoye.
biturutse mu gusenga cyane wayitoye ute cyane ntuzabivugaho ubwo rero bivuze ibintu bibiri iki ni ukuri i Kigali nahaje ari n'ubwa mbere Imana irambwira ngo nzakujyana i Kigali yari yabimbwiye mu gusenga nabonyemo amasezerano ubu Imana inyubakira urugo mu rugo ubu ngubu nitwa Papa Brian ubu ndi umugabo ndubatse muri bene mama mu bantu tuvukana ninjye ndi Kigali ntabwo ari ukwirata ntabwo ari byo kuvuga ngo twirate kuvuga inyungu z'ibyo nakuye mu gusenga ni byinshi nabivuga Mana umugisha urumva ko wose n'ibyo wakuye turashaka gusa nk'abasubika ko igihe cyaducitse gusenga njye nakuyemo inyungu nyinshi yaba urwo rugo uvuze nanjye Imana yararwubatse kandi biturutse mu gusenga reka nawe byagenze neza ubuhamya twanabasuje ko tugiye kubaha ubuhamya rwose nanjye Imana yanyubakiye urugo nanjye banyitaga kidufu banyitaga mitunu banyitaga jofure banyitaga ibyo tuzabigutumira uzibitubwire mu gusenga hanyuma wenda kugira ngo gusenga ikintu usorejeho ni cyiza cyane gusenga ni urufunguzo rufungura ibintu byinshi ni inkota byawe ibintu byawe biba bikingiranye bigafunguka gusenga ni ubuzima gusenga bibeshaho hari ibintu byinshi biba bifungiranye ku buzima bwacu ariko wasenga ugasanga birakingutse kandi Imana irabiguhaye sibyo navuga ngo ni mu gutangira twatuma turatangira ariko tuzagenda tuganda ku nyungu zo gusenga umumaro wo gusenga kuki Imana nyine yashyizeho inzira yo gusenga kari izaduhuza ese wowe wasenze n'iki wungutse mu gusenga hari inyungu ugeze ukora mu gusenga ese warasenze nta kintu cyahindutse kubera iki se nta cyahindutse byose tuzajya tubyinjiramo tujya muri Bibiliya turebe dusesenguze Bibiliya voilà hanyuma rero Adrien turagushimiye cyane ku bw'uyu mwanya muduhaye yego kugira ngo tuganire kuri ikintu kirabona gusenga iki ni ikiganiro dusengane turagushishikariza kusharinga no ku bandi bashishikariza ikiganiro hanyuma rero tugiye kwinjira mu mwanya kugira ngo dusenge urabona muri iki gihe mu isi hirya no hino hari ibibazo byinshi ndivugira mu ruhande rw'itorero kuko isi izahura n'ibibazo n'ibizigira binashira Yesu azagaruka isi gifite ibibazo kuko kuva umwana w'umuntu yinjiza icyaha mu isi nyine ni ibibazo ariko hari ibintu biri mu bantu b'Imana byabasabitse abantu bamwe barwaye imyuka mibi abandi barwaye ugasanga hari amahembe baboherejeho abandi baribana n'imyuka mibi banaryama ugasanga barara mu bintu bibi bihahamura hari n'abahorana ubwoba yaba ari no mu nzu akabafashwa n'ubwo akumva agiye gusana ngo yirukanka urumva hari abarwaye indwara kwa muganga bayobewe kandi barwaye kwa muganga baburamo indwara kandi barwaye hari abandi usanga bo barembe bati reka nigumane nabyo nzarinde mpfa bizanyica sibyo ugasanga n'abandi noneho hari indwara z'ibyorezo zaje Bibiliya yavuze ziri kugenda zitera mu isi kwa muganga banabona ariko bakaba badashobora kuzivura ngo zikire umuntu akagenda akavuga ati karigeze gupfa nta kuntu mu masengesho birashoboka ko izo ndwara zavaho biturutse mu gusenga voilà birashoboka narasenze Imana inyiza amaso baranyitaga mitunu wari uyarwaye nta nakware n'inda yarabyimbye ubwo bivuga ngo amasengesho abasha gukuraho ibyo bintu yoko ararema uretse no gukura hararema akuraho urupfu rwazanywe n'abadayimoni n'urw'Imana ishaka amasengesho arukuraho urugero Ezekiya yarasenze kandi cyari cyageze cyane yararemye aravuga ngo hari ingingo narasenze naragukoreye nshingiye kuri iki ndabyanze Imana iravuga ati uyu muntu ntabwo namuhomba ibituma Yesaya ati genda umbwirire ko noneho rero ndashaka ko dufata umwanya ngo dusenge nta kibazo ndashaka ko dufata umwanya ngo dusenge kuko ndifuza ko tuvuga ibi bintu ariko tubikore kandi amasengesho turizera neza ko azabohora abantu benshi amen ntabwo turi kuzenguruka isi gutya ngo tuyigendamo dutege tugende ariko twizera ko mu kwizera
mu isengesho dusenga amen ribasha kubohora abantu baboshywe na Satani, haba badakijijwe bifuza, kuko ari abantu badakijijwe ariko bahora n'inyota yo gukizwa ariko bikaba byarabananiye. Satani yarababoshye akabahuha iminyururu ku buryo kwibohora ngo bakizwe bikabananira. Hakaba n'abandi bifite ibyo bibazo, ibyo by'indwara, ibyo by'ubukene, ibyo by'inyatsi, ibyo by'ubuzima bugoye bahora biteka ryose. Nubwo tutahagera aho hantu tukaba tutagenda ngo tuve ku mugabane wa Afurika twikubite ko Burayi, ariko turizera ko social media ikoranabuhanga irahagera hose, Imana irabyemera. Hanyuma niduca mu ikoranabuhanga ko Yesu turi kumwe nawe, amasengesho abasha guhindura ibintu byanze guhinduka ku bantu badukurikirana. Tugiye gusenga rero, dusengera abantu badukurikirana ku ndwara, kuri ibyo byose, hanyuma Imana igira ikintu igira gute ikora. Kandi turasaba n'abantu bose kudukurikirana kugira ngo tujye dufatanya mu isengesho. Wowe udukurikiranye ufatanye natwe mu gusenga kuri ubwo burwayi, kuri ibyo byanze kukuvaho, Imana igira ikihindura mu izina rya Yesu. Tugiye gufata umwanya muto dusenge, hanyuma dusengera abantu mu izina rya Yesu. Mwami Yesu, data wa twese uri mu ijuru, uri umwami w'abantu, uri Imana iriho kandi uri Imana ikora. Iyo uvuze biraba kandi witegetse birakumvira. Umuririmbyi yaravuze ngo kera abakwiringiraga bari mu mahoro, iyo tugufite ntabwo tujya tukwifuza, ntabwo twifuza undi murengezi. Iyo dufite Imana tuba dufite byose, iyo dufite Kristo tuba dufite byose, iyo dufite Imana tuba dufite ubuzima, iyo dufite Kristo tuba dufite ubukire, iyo tugufite nitwifuza undi murengezi. Emiwistifori widrayi. Imana ishimwe kari Imana inyuranye ibihe, Imana ishimwe kari yicingoyi, Imana ishimwe kari yimenagura ibihome by'abadayimoni, Imana ishimwe niyibeshaho. Emiwizishiri wiribangizangi bidra. Turi mu ijambo bita gusenga, turi mu gihe bita gusengana, turi mu gihe bita gusenga, natwe turasenze, natwe twinginze Yesu, twinginze Imana ikiza, Imana ikiza abarwaye kansa, Imana ikiza abarwaye diyabete, Imana ikiza abarwaye imitima, Imana ikiza abarwaye imivuduko y'amaraso, Imana ishimwe ikiza abarwaye sida, genderera abarwaye amaguru, abarwaye amara. Imana nikize, imbaraga ibohora ndayohereje, imbaraga ihindura amateka ndayohereje. Yewe Yesu mwene Dawidi, nyemerera bagenderere. Emiwizishiri widrayi, erimangizi fori mangibiro. Turi mu bihe byo gusenga, bagenderere mwami, abakobwa baboswe, abo bazinze, Imana nibabohore, abasore Imana nibabohore, abarwaye imivuduko y'amaraso, hepatite B na hepatite C, Yesu nabagenderere. Turi mu bihe bita gusenga, turasenze Imana ibohora, twingenze Yesu wabambwe tukabamburwa, nagira ibinarema. Iri sengesho nirimenagura ibihome by'abadayimoni, iri sengesho niricagagure ingoyi z'abadayimoni. Haleluya. Yesu bagenderere, Yesu biyereke, Yesu menagura ibihome, Yesu ngero bakize, Yesu kiza indwara zitandukanye, Yesu kiza abafite agahinda. Imana nibagenderere, menagura imbaraga zikozemo, cagagura imyuka y'abadayimoni, indwara zinzaduka, iz'amayobera, iz'ibyorezo, izananiranye, ibidashobokera abantu. Yesu arabishoboye, ibyo tutamenya Imana irabizi, ibyo tutakumva Yesu ajya yumva gusenga. Yerimi wistifori mangi wistandidra, trebenezi shifori wiribangiza, shidi dansa fome trebenewa, shiri wirimangizi shiri widra. Yesu bagenderere, Yesu cinzira aho zitari, abagore bava Imana nibakize, ababuze urubyaro Imana nibaha urubyaro, ubwo gusenga bibeshaho. Wanyirije amaso ndabibona, abafite urubwa Imana nirubakize, ibyanze nibyemere.
abafite ibihombo Imana nibahombore, abantu bananiwe Yesu nabarengere, abashomeri Imana ibahagaze, ibyanze bikunde, abatari kwiga Imana nibaye kwiga, ababuze minerivare Imana zibahe, ibibazo bitandukanye Yesu nabagenderere, ababuze ubwishengezi Imana nibubahe, ababuze ibyangombwa Imana nibitanga. Turi mu ijambo ribohora, turi mu ijambo bita gusenga, turi gusenga navuga byinshi. Esteri yaragusenza arakubona, Moridekayi yaragusenza arakubona, Emiwizishiri Dome, Ezekiya yaragusenza arakubona, Dawidi yaragusenza arakubona, Yesaya yaragusenza arakubona, Eliya yaragusenza arakubona. Arasenga umuriro uramanuka, baregere menagura imbaraga z'abadayimoni mu bitero byawe, kandi utwiyereke Mwuka Wera w'Imana asenya ibihome by'abadayimoni. Imbaraga y'Imana iribata imigambi y'ikuzimu mu izina rya Yesu. Yesu bagenderere, Yesu biyereke, Yesu cenzero zitari eremewe izishidi nasifometre emerere, gira ibintu rema, gira ibintu ucakagura, hindura. Yesu barindira amateka, Yesu biyereke, Yesu hindura ubuzima, Imana ihindura ubuzima. Urakoze rero kubyumvise. Ebengezishidi nasifometre bere wispanditra edikidi sifomi widra. Imana nibiyereke, buri wese arengerwe nawe. Urakoze rero kubyumvise. Yemerera rero buri wese umugenderere, Imana irengere imfubyi n'abapfakazi, irengera ababuze ukuntu babigenza. Imana niyirengagiza imfungwa, niyirengagiza ingororwa, Imana niyirengagize, ibagenderere, imenagura ibihome, yibuke gusenga, yibuke gusenga, tindana nabo, gira ibintu rema. Turagushimiye Mwana, Revolution yagure, Orebutivu zagure, udukomereza amaboko, twagurira imbago, erememi wangizi wistandidra. Yabesi yarasenze, umwagurira imbago, umugeza agahinda, ni byinshi twavuga mu gusenga. Mwami we, Zerubabeli yarasenze, uhindura identite, tugirire neza Mwami. Urakoze kubyumvise mu izina rya Yesu. Amen. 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 Yesu abaha umugisha. Imana ibaha umugisha. Mu bintu twizeye nuko gukurikirana isengesho rizahindura ubuzima bwawe. Ntabwo ibyo dukora ari imikino, kandi ab'Imana izagenda ibohora mu masengesho, mujye mwandika mushimira Imana. Murakoze. Haleluya. Murakoze kubwo kubana natwe. Amahoro y'Imana akomeze kubana namwe mwese. Amen. Hanyuma ikiganiro nakagaruka, kora subscribe, like, share ndetse na comment ku biganiro tukugezaho, ndetse no kuba wabohokeye muri aya masengesho. Imana igumugisha. Mukozi w'Imana Adrien turamushimiye. Hanyuma Imana ishyikire Horeb TV yawe, amavuta y'Imana akomeze kuba mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Shalom, shalom, shalom.